ubwo natinya no kubivuga kugeza bene handi umuntu areba kareba umuntu mu maso akamubwira ati ndashonje ntacyo wamfasha umuntu akakiguha ukakirya kamusabira muri make narasabirije nibyo uzana cyuruza sigareti nacuruza tiyoba nacuruza amabike mvi Burundi ntangira urugendo rwerekeza muri Kenya runtwara amezi atandatu ndi mu nzira henshi nagiye n'amaguru nkurikira abantu bajya mu isoko kwambuka umupaka uva Burundi ijya muri Tanzania Paraurenti Mbanda cyangwa se Roland Mbanda jyewe navukiye muri iki gihugu cy'u Rwanda cyakoze mpunga nkiri umwana mutoya mpunganya n'ababyeyi banjye hanyuma mpungira mu gihugu cya Congo nza kuvayo nza tujya kujya i Burundi ubwo rero mu magambo make nakuriye mu gihugu cy'u Burundi niga mu gihugu cy'u Burundi amashuri matoya abanza ndetse na ya secondaire niga mu gihugu cy'u Burundi hanyuma nza kuva mu gihugu cy'u Burundi ndangije course secondaire njya kwiga muri Kenya mba muri Kenya igihe kitari gito kuva muri za 1974 hanyuma nza kuva muri Kenya ngaruka i Burundi nshakisha akazi nshakisha ubuzima ntibyagenda neza cyane mu gihugu cy'u Burundi cyakoze nza gutangira amakuru d'histoire y'icyongereza muri make rero parcours y'ubuzima bwanjye mu gihe gito naho cyakoze nakuriye mu makambi y'impunzi mu Burundi ubuzima butoroshye ubuzima bugoye kwiga nabi kubaho nabi mu bukene ariko kandi nubwo hari mu bukene byasabaga gukora cyane kugira ngo umuntu ashobore kubaho ndetse ashobore no gutunga umuryango nubwo twari abana ariko kandi cyakabaye ubuzima budafite icyerekezo umuntu agatekereza ubundi agomba kubaho n'ukuntu agomba kwitunga n'ukuntu agomba kuzatunga umuryango we ibyo rero muri bimwe umuntu aba yaraciyemo mu gihe ari mutoya ngarutse inyuma wavuze ko mwavukiye mu Rwanda ubwo mwavutse ryari muri iki gihe sinzi ko abantu bivuga imyaka ariko navutse muri 54 navutse muri 54 mvukira ahantu hitwa kera ngira ngo hitwa gahari muri komine Nshiri ni muri Nyaruguru abantu bakubona nka musenyeri kuri ubu ntibatinya kuvuga ko nabayeho neza ariko nabikomojeho ku buzima bwari bubi mukura mu by'ukuri bwari bubi gute ese waje kuva mute mu Burundi rero ubuzima bwari bugoye kuko twabaye mu makambi y'impunzi kandi mu makambi y'impunzi sicyo kimwe nuko amakambi y'impunzi ameze uyu munsi uyu munsi iyo habaye kambi y'impunzi usanga haje za organisation n'utu organisation usanga haje abantu baje gufata batari bakeye ariko ndibuhe ko mu gihe cyacu iyo wabonaga za organisation nyinshi ngira ngo zari za Croix Rouge ubwo hari n'izindi zazanaga amaposho ntazi ntanibuka ariko bwari ubuzima bugoye bwari ubuzima bugoye kuko bwari ubuzima ubeshejweho n'ibintu uhabwa rimwe na rimwe ukagira iminsi ubihabwa mu cyumweru bigashira muba mu makambi ahantu hari indwara nyinshi hari za korera hari indwara z'ubwoko bwinshi mbega yari survi nk'izindi zose ikindi nuko hari igihe cyageze igihe kigeze bahagarika ibyo bitaga amaposho yegero cyo mu posha ahagaze abantu barapfuye benshi bishwe n'inzara byo tuvuga yukwiga ntabwo twiga ntitwagiraga amashuri twigiraga munsi ibiti gye papa yavuye mu Rwanda ari umwarimu tugeze Burundi mu kambi y'impunzi aho twari turi atangira ishuri iryo shuri yatangiye yo ryaje gukura rigera hafi mu bana 300 mu mashuri y'impunzi nawe urabyumva rero kugera ndi kurinda ngera mu mwaka wa kane ndumva cyangwa se mu mwaka wa gatatu sorry numva twarigiraga munsi y'ibiti umuntu yandika ku kuboko cyangwa akandika ku kibero umwarimu amanika tableau noir ku giti agatera umusumari akayimanika ku giti mwajya gutaha hakagira abana bikorera tableau bakayitwara kujya kwibitsa ahantu umwarimu yicaraga ku itafari abanyeshuri twicaye hasi bene bya bindi niyo umwana yavugaga ati yeye ati inzoka wabonaga abana bose bahise biruka umunsi ishuri kabari rarangiye ubwo rero nubwo buzima bwo kuba tutaragiraga aho twigira bwo kuba tutaragiraga ibikoresho ariko chose interessante nuko havaga mwabana babahanga pe abana babahanga ariko
kubera rero ko data yari mu bintu by'amashuri yita kubana hari ngiye nanibazaga ni uyu muntu ko mbona yita kubandi bana gusumba uko twebwe twitaho nk'abana yabyaye ariko ubu niho ntangiye kubibona nkabona urukundo yari afite nkabona urukundo yari afite abana nkabona iyo passion yo gushaka kwigisha abana no gushaka kugira ngo abana bagere ahantu bagera kubwiza mpamvu rero jyewe ndi mutoya natangiye nubwo yigishaga natangiye kugira iminsi sibishuri kugira ngo ngende nje gucuruza nacuruza sigareti nacuruza tiyoba nacuruza amabike ndibuka ko hajyaga haba karamu bitaga bike zarangurwaga Tanzania nkagenda nkazicuruza kuva rero navuga yuko kuva ndi mu mwaka wa kane primaire kuri ndagize umwaka wa karindwi twebwe icyo gihe twagira mu mwaka wa karindwi ndumva naracuruje ibintu byose umuntu ashobora gucuruza iminsi yo kwiga nagiraga ntabwo nibuka niga iminsi irenze itanu mu cyumweru yanigaga iminsi nk'itatu ubundi nkajya mu masoko nkajya gucuruza utuntu cyangwa se naba naje no ku ishuri nkazana utuntu ngenda ncuruza iyo nkomereza aho ngaho ngirago ndi muri primaire nabaga nari ku mucuruzi ukomeye cyane nawe nifite amafaranga hariyo n'igihe nabonaga amafaranga areza y'umwarimu ahembwa ku kwezi ndetse bamwe nkajya mbasengerera kugira ngo nisiba babisobanukirwe ndumva titariye umugambi mwiza ariko nubwo buzima rero bugoye ubuzima bw'inzara ubuzima buruhije cyane cyakoze ikintu nzi nagize nuko nagerageje uko nshobora nk'umwana gukora cyane nakundaga gukora kandi n'umuhunda gukora mfite intego zo kugira ngo ngire ahantu nigeza ndetse na data uriho wigisha abana b'impunzi udafitemo umushahara udafitemo uburyo ngerageze gukontribuye gutunga umuryango wacu aho ngendere yo muri za ecole secondaire nanone nagombaga kugerageza uburyo bwo kwitunga no gushaka amafaranga yo kuri ishuri muri icyo gihe byararushizanyije cyane kugezaho mbese njya nkorera abazungu ba missionnaire nakora mu mazu yabo ngakura nkoza ngakata ibyatsi kupe kugira ngo nshobore kubona nabona udufaranga two kuriha minerivare nzabone n'udufaranga two kunjyana muhira muri vacances kuko ari boarding school kandi ari kure nzabone n'utwo mbika ngasagura kugira ngo ninjye muhira nzagire icyo merera ababyeyi niba naguzaga korogate ngakoreshe neza nintaha agasigaye yenda ngasigira barumuna banjye niba naguzaga sabune ngakoreshe neza ngashinze kwa kundi uwaga gasabune ko hazi n'ivi muhira nongere ngasigaho ngaho nubwo buzima bwari ubuzima rero butoroshye rimwe naramubona yuko ari hopeless ariko hari ikintu jyewe ntajya ngira kandi ntigeze ngira ni uguta ibyiringiro icyo kintu rwose ntacyo nari mfite. Niki cyagufashije kudata ibyiringiro ugakomeza kugira icyizere? Nuko bwa mbere bwo data yaje kumenya agakiza yari umukatolike hanyuma muri ayo mashuri y'impunzi abamisiyoneri bazaga gutangira amashuri no kuvuga ubutumwa aza kumenya agakiza amaze kumenya agakiza yakiriye Kristo nyuma y'umwaka nk'umwe na mama yaje kumenya Kristo nawe yakira agakiza hanyuma rero nkurira muri iyo famiye muri atmosfere y'abantu basenga y'abantu batekereza Imana kandi muri kwa gusenga koko ukabona yuko hari ibintu mugasenga mutazi icyo muryaho rikiri buve ejo ukabona ugeze gutyo umuntu araje nimwakire ibyo mufungura umuntu ageze gutya noneho rero bituma urushirizaho kwizera Imana no kwiyegereza Imana ngira ngo hari umuntu ari mu byago bikomeye abona yuko nta yindi nzira nta bundi buryo noneho akarushirizaho kwizera Imana cyane cyane iyo arasanzwe yizera cyangwa se ava mu muryango w'abizera cyangwa se hari ukuntu yigishijwe Imana nicyo rero nicyo cyampa espoir no kuvuga ngo hari zaburi twajyaga tuvuga turi abana ya 23 ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sizakena ako kantu umuntu akakagenderaho ikindi niyo wacaga ahantu hakomeye nanone wibukaga ku kazaburi nanone ukavuga ngo Imana irandinda byaguhaga icyizere nawe ukumva ko koko bishoboka ko ushobora kuva muri ubwo buzima ushobora kuva muri ibyo bikomeye ukaba wagira aho ugera kuri wowe rero wakoze iki kugira ngo uve muri ubwo buzima bukomeye ube uruwo tubona ubu ngubu? Bo icya mbere cyereka mvuga yuko i Burundi kwiga no kujya muri za kore secondaire byari bigoye kubera ko bari bafite amanota bafatiraho ku banyamahanga
icyo gihe rero mvugishije ukuri ubwa mbere naratsinzwe examen national atari uko nari ntafite ubwenge ariko ari uko ntujuje amanota bashakaga n'ubwa kabiri ndatsindwa ubwa kabiri bamaze gutsindwa niyemeje yuko ngiye kuva mu Burundi nkajya muri Tanzania niba njya gukora muri za plantation z'ibitoki niba ngira gute ariko niyemeje nti ngiye kuva Burundi njya handi ngiye gushakira handi hano hanyuma icyo gihe maze kwiyemeza gufata iyo nama ndetse ndagenda ngeze mu nzira ndi hafi kwambuka muri Tanzania mpura n'umuntu w'inshuti ya papa w'umumisiyoneri arambwira ati no ngwe no tukujyane mu ishuri ndagaruka rero ubwo banjyana mu ishuri ngeze mu ishuri rero mon objectif yari yo kuvuga ngo nige ndangize nzabona akazi ni ntabona akazi nzacuruza ni ntashobora gucuruza nzajya gushaka handi hari uburyo bushoboka ku bwari bwose cyo gero narize ndarangiza ndangije ecole secondaire nshaka akazi burundi ndakabura maze kugashaka nkabuze kandi nabonaga ntashobora no kujya ku university niyemeza rero nari nize muri ecole secondaire ariko kandi nari nagiye muri ishuri missionnaire nanone yari combinaison ya ecole secondaire imanite zisanzwe ariko mfatanijemo na etude biblique icyo gihe rero mvuye aho ngaho nariyemeje ndavuga nti bon ubwo Burundi hananiye ntangira kugira abandi nama nimuze tujye gushaka akazi twiyemeza turi abasore batatu yuko tugiye kuva mu Burundi nubwo tutari bwagera ku myaka 20 twese tukava mu Burundi tukajya Kenya tukajya gushaka ubuzima hanyuma rero tumaze kubyemeza igihe kigeze twarateguye igihe umwe araza ati jyewe ntabwo nashobora kugenda ati mfite mukuru wanjye wiga mu Bubiligi azanshakira ishuri nanjye njye kwiga mu Bubiligi cyangwa se nzarishaka i Burundi ubundi nawe araza arambwira ati ndumva byakomeye ndumva ntiteguye kugenda nsanga nanjye narapanze noneho mbona abantaye mu nama ndareba nti no ubwo batagiye gihe ngomba kugenda ndataha rero ngenda aho twabaga mu kabyo impunzi ndagenda mbwira ababyeyi banjye mbabwira ko nshaka kujya kuramutsa data wacobaga muri Tanzania barabyemera ariko ntabwo ariho nari ngamije kujya gende nari ngamije yuko niyemeje yuko ngiye kugenda nkagera muri Kenya nubwo rero umunsi ndahaguruka mu gitondo ndabwira ababyeyi nti ndagiye ngiye gusura oncle hanyuma mama amperekeje rero nkanga kumubwira aho ngiye nawe akambaza atari ko se kugiye biragenda bite nkagenda mureba noneho mbona nkabona arankurikira cyane nkaho wamenye yuko hari ikintu cyabaye hama ndamurana nabwo ni mama subiri muhira gendagiye noneho ndamusezera ndiruka kuko nageraga nangaho ko ntiza mu nzira cyangwa se ko yabwira ati ahugiye ni he ndagenda mu magambo make rero nicyo gihe navuye Burundi muri 1974 mvi Burundi ntangira urugendo rwerekeza muri Kenya runtwara amezi atandatu ndi mu nzira amezi atandatu uri mu nzira uvi Burundi ujya Kenya ngo wagiye niki henshi nagiye n'amaguru nkurikira abantu bajya mu isoko kwambuka umupaka uvi Burundi ujya muri Tanzania ubundi ngakurikira abantu bacuruza magendo bava muri village imwe bajya mu yindi ndarongutana kurinda ngeze za Mwanza muri Tanzania ngeze muri Mwanza nahamaze igihe kitari gitoya ntangira kwigaro terrain kumenya ese iyo umuntu avuye Mwanza yerekeza muri Kenya aganisha he nza kumenya rero umuhanda wo kuteye ntangira gushaka abantu bavaga ahantu hitwa Mwanza bajyana hitwa Musoma nanone bacuruza ibikombokombi by'imyenda maze kubamenya kuko bagendaga mu mashyamba ubundi banga kugenda mu muhanda ngo badafatwa kuko icyo gihe Tanzania ntiyemeraga gucuruza ibikombokombo noneho maze kubafatisha ndapanga ndagenda mbakurikiye nanone mva Mwanza ndagenda ngera ahantu hitwa Musoma muri Tanzania geze Musoma muri Tanzania ubuzima buragora haravuna kenshi rero abantu bene nk'aho ngaho wararaga ku isoko rya kera wasangaga ari araga centre kariho amazu y'abarabu bacuruza dode cote n'ayandi maduka hagati aho ngaho ari bimeze nka square hari isoko icyo gihe niyo bwiraga wararanaga n'abanyezamu ariko nari maze kumenya strategy imwe yari yo kureba ahantu hari restaurant abantu babari restaurant rero uragenda ukaba offre abantu kubabwira ngo ndabavamira amazi ndabasaturira inkwi ndabakuburira icyo gihe nabo bakwemerera babikunze gutyo ukabikora bakakugaburira icyo bagushaka ni ukurya kugira ngo uramuke kandi kugira ngo ugire utubaraga two gukomeza mu magambo make rero ngenda gutyo ndakomeza ndagenda ngera ku mpaka wa Kenya ngeze ku mpaka wa Kenya ndambuka maze kwambuka ngeze hakurya hafi ku gasantre kambere kabanza pasanga famiye y'abanyarwanda pasanze famiye y'abanyarwanda rero tuza no kumenyana tumenyanye barancumbikira
ubwo raho ngaho nabaye iminsi mike ya kugeza ubwo ntangiye gutegura strategy yo kuzagera Nairobi biratinda mvaho ngaho ndagenda ngera Nairobi entretemps hari inzira nyinshi bwo umuntu yaciyemo zivunanye ngeze Nairobi kwari uguhangayika bien sûr kwari kuba ku isoko nabaye ahantu hari ama bus East Africa Community cyo gihe yari ama bus centre ama bus ahantu ba parking almost 24 hours uva mu ruhande rumujya mu Rwanda ama bus yajyaga ahantu muri East Africa hose mpamara hafi by'umweru bibi kwa kundi umuntu yicara mu modoka batangira gukomanga ku ruhande bavuga bati tugende ukavamwe ukajya mu yindi ukaburuhutse ndetse ntabwo natinya no kubivuga kugeza abe n'ahandi umuntu areba kareba umuntu mu maso akamubwira ati ndashonje ntacyo wamfasha umuntu akakiguha ukakirya ukamusabira muri make narasabirije nibyo umuntu yaguha ukamushimira Imana kandi ukamusabira imigisha utaguhaye nawe ukareba hirya ugasigara uvuma uti genda ntacyo mariye ariko ubwo mu gihe gitoya kitarenze hafi ibyumweru bibiri nza nanone guhura n'abanyarwanda bambwira uko babayeho ni introduce kuri bo ndetse banza kugira ngo dubujya kenye ndo mugi kuyibagira bati mugi kuyamenye yamenye ikinyarwanda yakimenye hehe hanyuma mwarirahira ati yampaye nka nyandaka uvuze ati yampaye nka nyandaka nabwo nisha none ntabwo wabura umuhungu w'uwo muntu wirahereye ati arandeba yambwiye nti niba uri we nziso nzinyoko nzinamushiki wawe ntangira kubavuga amazina bose ubu sinabavuga amazina ariko maze kubavuga amazina arareba aravuga ngo yampaye nka uyu mugabo aranzisha hanyuma nabaza ati wari uwande nambwiye nti nka mwana wa nyanaka ahanaka maze kumubwira aravuga ngo uyu ni wo muhungu wa mwarimu ubwo rero icyo gihe barantwara turagenda tujyana iwabo turabana igihe gitoya nyuma y'amezi nk'atatu nza kubona ishuri ntangira kwiga muri Kenya nanone ndombeshwaho na bwa burya muri Kenya nabaye bamaze kubona ishuri narigenda bwa ryewe nta mafaranga afite ariko ngomba kubona uburyo bwo kwiga ibyo ari byo byose none rero mu mpakazi nkore ndumva nakoraga kuri centre missionnaire ngasatura inkwi ubundi nkoza mu modoka ubundi ngakata ibyatsi kuri station missionnaire ariko twa dufaranga mbonye tukari twa ishuri ariko ntiyari akwiye ishuri noneho rero nza kubona sakubona Bruce ivuye muri conseil ecumenique barangira ndiga imyaka ine irarangira kugeza rero ubwo nemeje kuva muri Kenya nkagaruka i Burundi ngeze Burundi rero ikintu cyagoye kwari ukubona akazi nanone biragora nshaka akazi sinakabona ntakabonye ntangira gutanga amakuru disi wari icyingereza nshaka abandi bantu turafatanya dutangira kwigisha icyingereza hanyuma muri icyo gihe nibwo umuntu twiganye muri Kenya yaje kumbwira ati hari abantu bashaka umuntu w'umukozi wamenye igifaransa akamenye icyingereza akamenye n'igiswahili kuko bagiye gukora imirimo yabo muri Congo icyo gihe rero niho yatanze izina ryanjye barantumira ngo ikishasa ngo kuko nageze ikishasa ngo kuko nakoze ikishasa makuru imyaka ibiri nkoraga muri organization bitaga Campus pour Christ cyangwa se nivuga butumwa cyane cyane ariko nari gera wa centre de formation bari bafite bazanagamo abantu bavuye mu bihugu francophone no mu bihugu anglophone nkamara imyaka ibiri nza kuva ngiye gutangira uwo muryango witwa Campus pour Christ ya Abidjan ndagenda mara y'umwaka umwaka rero maze gutangira iyo mirimo yaho barare baravuga batari ko wagiye Burundi ukajya gufasha i Burundi ngi Burundi rero ntangira yo Campus pour Christ nanone mara y'imyaka itatu nyuma y'iyo myaka itatu nza kuri Maria maze kuri Maria ariko entretemps mbere yuko ni Maria naje kubona ukazi yo kujya muri mission muri Etazini ndagenda mara y'amezi atatu ndahakunda cyane noneho kuba ngezeyo mpabonye ndetse nagiye nshura amasura amwe bimpa igitekerezo n'inzozi yo kugiye kimwe nzajya kwiga muri Amerika hanyuma rero ngarutse ngeze Burundi ntangira gutekereza nibwo nzajya kwiga muri Amerika kwiye kugenda nubatse nari umusore numva yuko nkwiye kubaka hanyuma rero ntangira kugira za plans zo gutekereza gushaka umufiance ndamubona maze kumubona mpanga uburyo bwo ku ababyeyi bansabira barasaba ndashyingirwa maze gushyingiza demo après amezi abiri nyuma y'ubukwe bwanjye mvita mfata umugore wanjye nanjye tujya muri Amerika nguko rero ukuntu twaje kujya muri Amerika naho ntibyatworoheye twarahangayitse cyane twagiye nta bourse bien sûr nanone kwa kundi nakoze muri Kenya no muri Amerika niko nakoze kuko ari byo bita jobs kugira ngo survive ariko ndiga Imana yatugira umugisha mbona uburyo bwo kwigangira maîtrise mu bintu bya etude muri anthropologie critère nza kubivamo ngira indi maîtrise mu bintu bya
Christian education cyangwa se education chrétienne hanyuma nyivamo ngira PhD muri education mbona kazi kandi kameze neza.